indirimbo yiswe Mocking Bed, njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi ni kuri YouTube yitwa Kai Entertainment. Ati ibintu ntago wabyumva kano kanya. Papa buri gihe yahoraga akubwira gusa wowe njye yarambwira ngo uzajye uhita udaca ku ruhande umusirikare muto, ntuzazunguze umutwe. Uraririra iki? Uranyumva? Here ndabizi ukumbuye mama wawe, ndabizi ukumbuye papa wawe, ariko nshaka kuguhereza ubuzima ntigeze mbona. Ndabona ubabaye n'uburyo useka ububeshya. Niyo useka mba mbona mu maso yawe, mu maso uba ushaka kurira. Ufite ubwoba bw'iki? Papa babona amasengesho yawe, hanagura amarira. Papa ari hano, rekera kurira, ntabwo uzongera kurota nabi. Tuzabinyuramo twembi, tubinyuremo. Nubwo wanko yakurakarira, twese tuzakomeza tugukunde. Ibyo dufite muri iyi si nibiducanga bikakomera, tuzabitaho bakobwa babiri bato. Biba bibacanze, byabayobeye, ndabizi ko bibayobera, ariko papa wanyu abakora uko ashoboye. Mama nawe abari mu makuru, nkomeje gukora uko nshoboye kugira ngo mbafashe, ariko nkabona biragoye. Nzakomeza mbabe hafi. Rero murekera kundakarira, muzakura kandi papa wazanye azabibona. Papa wanyu nagashaka kubabona mwakuze, ntago abitaye nka mama wanyu, ariko simbabeshya ibintu byose bibi byanyuze hagati yacu natwe tuzabimenyera. Twiri hamwe tuzakomeza tubeho nk'uko twahoze kugeza tubaye abatineja, ariko ibintu byose uzamenye ko bibaho kubw'impamvu. Ntabwo ari ibyo byagakwiriye kuba byaratubayeho, ariko ni ibintu tudashobora gukontorora, kandi ntabwo twakontorora hazaza. Rekera guhangayika, uruhuke, uzakanguka ugira izindi nzozi nshya. Wikwiciraguraho umukobwa, ibintu byose bizamera neza. Uzaba umugore ukure, papa azagufata. Ntago papa ari hano, mama wa ntago ari hano kano kanya, kandi ndabyumva ukuntu uba ufite ubwoba bwo kuri wenyine. Mu bakobwa bato mama azababona mumeze neza. Ndemba nibuka mu mwaka umwe washize, mama nta mafaranga ajya munsi y'igiti, kubera ko papa atari gushobora kugira ikintu abagurira. Ntabwo nigeze nibagirwa kuri Noheri, mari ijoro ryose ndi kurira, kubera ko numvaga ntitaweho. Papa yari afite akazi, ariko akazi ko yari afite nako kuduhereza ibyo kurya gusa, njyewe nawe na mama. Ubuzima bwose twagombaga kubamo ni agahinda gusa, no kwibwa, no guceceka gusa. Ariko bakora uko bashoboye kubona amafaranga yacu kugira ngo turebe ko twakwiga, kugeza igihe umuntu yatwibaga akababariza mu mutwe.